Mu mupira iyo ubonye amahirwe ntuyakoresha, ubwo ni akazi kawe. Abandi bo barayakoresha. Abandi barayexploita bakakwasa. Ibyo ngubyo, ejo nanone Joseph bamuta muri yombi. Nawe yari yatubeshye ngo ikipe ngo ahora yihondagura. Ejo Joseph bamujyanye kuri foreign. Ahubwo yayibaye iminsi ngo 2000 na. Rega amateka ntagakina. Ntagakina, ariko uko biri kose nta kundi nyine. Ejo baramwashije, makirangira gutyo nyine, nawe atahana agahinda, nta kundi, football nuko. Kabisa. Ubwo reka dutegereze derby yo kuwa gatandatu, ariko tunategereza no kuwa gatatu hari match. Derby y'abashinzwe umutekano. Derby y'abashinzwe umutekano n'ingona za Muhazi zivuga yuko zishaka gucubirana Rayon Sport, ngo zikayinjiza mu mazi, hanyuma zikayishyira hejuru igapepera. Nta kintu nzijeje. Ingona. Ya ngona wabonye, iyi ngona Ariko nk'intare yifashe. hari ikibazo mfite. Wa mugani, ingona zishobora no kutazagukina match. Amakuru mfite, izi ngona simbizi, zatsinzwe na Bugesera. Ariko amakuru numva bivuga yuko ngo nubwo bavuga ko ingona zabonye amafaranga, ariko bigaragara yuko ngo ingona zitameze neza rwose, na match zishobora kutayikina. Zakuye hese amafaranga? Sinzi ko bari bagerageje. Urumva perezida wabo ngo ararwana intambara. Yari yamenyemo. Ngo arwana intambara, ariko birangira ingona zimerewe nabi na Bugesera. Iziriya ngona zakubiswe na Bugesera. Ariko bivuga yuko Imbere Bugesera ya Rayon Sport ihari. Bugesera yari yazikubise, Bugesera yazikubise ngo zifite ibibazo. Ariko noneho ibibazo bishoboka byarigaje, kuko bivuga ko zidashobora no gukora imyitozo. Ngaho ubwo rero. Noneho n'ikimenyimenyi, ingona zishobora, buri mukinnyi ashobora kwitegera, bashobora kutazabona coaster bahuza bose icyarimwe. Bagahurira i Kigali. Buri muntu bashobora kuzamuha ngo Hariya match ni hano i Kigali. Ngo kugira ngo bakodeshe coaster yose isaba 100,000 birenga, buri mukinnyi bazamujomba Agatike. 5000. Yitegeye. Yitegere aha, afataho akamoto bahuriye kuri stade. Urumva rero sura umuntu itatwaye. Hari umugabo witwa Noneho bikanavugwa yuko ngo umumenyereza ngo rwose avuga ati: "Ebana, njye ndarambiwe." Agenda uremesha. Ruremesha. Ah, ibintu uremesha arambiwe ko ari danger, ubundi ntabwo ajya arambirwa. Biravugwa rero, bikavugwa yuko rwose aya manota ni nk'aho Rayon Sport igiye kugera kuri derby. Rero si yabategeye. Mbizi wenda n'icyo gitanu niyo yagitanze. Rero nibategeye. Ariko ni amakuru y'abamotari. Aha rero ingona. Izi ngona rero, hari umugabo witwa Fari Nganya. Abandi ntabwo bazi kumuvuga, babareba bamwe bavuga ngo ni Nyange. Ngo Fare Nyange. Ngo ni Fari Nyange, azabahitana turabona ibereye. Ariko agashya koko kuvuga ati: "Urabona ko coaster ihenda, buri muntu afata 5,000 yiyaranje." Ibintu no muri interscolaire ariko bitarabahora. Ah, ngo simbizi, ariko reka nze mbaze perezida wa Muhazi ko ari inshuti yanjye. Mwese urumva ari bukubwire iki? Aba tujye n'ibihuha. Oya, ibintu perezida baza ni eri presidente, ibi ni ibiki wadukanye? Kaba ari agashya, ariko ibyo ni ibivugwa. Aya ni amakuru y'abamotari. Wasanga ari n'amakuru, wenda ari nk'umumotari w'umureyo ugenda abivuga, bamenya ari ibi, ko ibintu byose muri ino minsi ari ukugipanga. Abamotari baragowe kabisa. Motari FC ejo barimo bayoza. Barikubise vibaya sana. Barayangije, ariko Motari FC Na Sina Gerard bakubita. Ariko hari umukinnyi twari dufite usigaye ukina muri Sina Gerard. Nzitonda. Niho hasigaye ari. Niho ari mu kukanubagiriza. Ngo hariyo kitu. Ariko se kuba wakinnye ukabanza ukanaca n'ahari ugafata ku kiryo. Ukanywa no ku kaji. Ariko nyine Gicumbi baba bakubise vibaya sana. Gicumbi kubita. Ni hatari. Nkaba na kaze ndebe niba nkimufite sironje. Harya nyuma yo guhura na Rayon bazahura na Gasogi. Bazahura na Gasogi. Mwaramutse perezida wa Muhazi. Mwaramutse cyane. Ah, okay. Hari ibintu twenda kukubaza. Ibi bintu ni ibiki ko ushaka kubishya derby? Guteze kandi. Uri live. Uri live. Amakuru twumvise yuko ikipe itazakira, ngo ifite ibibazo uruhuri, ku buryo ngo n'amafaranga yo gutega coaster, buri mukinnyi mwamukeneye 500 cyo kuzatega, agafatamo akamoto ageze hariya muri gare ya Remera, bagahurira kuri stade. Ayo makuru yaba ari? Ah, ibyo ni ibihuha na speculation za mbere ya match nk'iyi ikomeye. Match ikomeye? Ahubwo Match ikomeye. Twitege. Ariko rwose ngona z'amazi, match ikoze iki? Match ikomeye, match turashaka kwerekana twagize ibyago ejo bundi turatakaza match y'ubushize. Turashaka kwiyunga n'abafana. Kandi bavuga ko match y'ubushize nayo mwayikiranye ibibazo. Oya, nta bibazo, ni umupira w'amaguru, ushobora gutsinda cyangwa ugatsindwa. Gusa icyo dushaka gukora, gize amahirwe ko tugiye guhura na Rayon Sport, turashaka kwiyunga n'abafana, niho hantu ho kwiyungira n'abafana. Muzayibabaza. Bikomeye cyane. Ibintu bivugwa ntabwo ari byo, ko ibintu byo kuvuga ngo coaster mwayikuyeho, abakinnyi bagomba guhabwa inote ya 500. Niba ari mu gihe ikipe ya Muhazi yari ibayeho neza n'iki ngiki. Reka tukure. Ibayeho neza. Ngo nicyo gihe ibayeho neza kurusha ibihe byose. Adversaire sawa sawa cyane. Cyane rwose. Ikipe, abafana ba Muhazi bitegure ko twiyunga nabo, ndetse niyo ntego yacu. Wa musaza ujya ugendana agataha ababaye. Reka nkureke, ubwo tuzaba tubireba. Ubwo nendaga kugira ngo ubaze, numvaga hari speculation ivugwa yuko ikipe ngo imerewe nabi, harimo ibyo bintu byo buri mukinnyi kumuha 500, akitegera, yagera hariya agafata akabanyore. Aha sawa, ubwo ni sawa rero, ubwo abantu bazaza kureba show. Baza barebesha, baza dutanga ibyishimo ndetse nawe ndagutumiye ahubwo, Ken Sports turi kumwe. Tuze turebe ahantu usetsa abafana. Sawa sawa. Sawa, murakoze cyane. Urumva ko byari ibihuha. Byari ibihuha ngo bazakubita ikipe hariya bayigira Bazaza ukuntu. rwose, ngo ibyishimo niyo ntego, ariko bo kabyara, anyway. Ubwo se uriya mutoza wakinnye mu ikipe ya Brazil, umutoza ufite ubushake. Ariko umutoza amaze kunshimisha. Ariko Bamubaza mbere avinaha Ese ubundi yumva ko atavugaga? Oya, uriya mutoza Cyangwa kwa ko yagiye muri Tanzania bavuga Uriya cyane. mutoza muri Tanzania yahafatiye amasomo. Ariko none asigaye avuga. Ariko nawe ko uri kuwa mbere gato mbere ko twinjiramo, banza wabwiye ibyo tugiye kwinjiramo. Twabanje tugakanda akanyenyeri. Okay.